nyiringabo imana twongeye kugirirwa ubuntu bwinshi twongeye kugirirwa ubuntu bugeretse ku bundi uyu mwanya tugarutse imbere y'ubwiza bwawe uyu mwanya twongeye kugaruka mu bwiza bwawe data nyiringabo twongeye kwibuka imirimo n'ibitangaza dukoreye twongeye kwibuka urukundo wadukunze ukemera kujya ku musaraba ukemera kudupfira ku bw'ibyaha byacu ese izo mbabazi twagiriwe ninde wundi wari kutugirira izo mbabazi usibye wowe n'urukundo rwawe data twamenye neza ko uri umubyeyi wacu twamenye neza ko ari we mubyeyi wacu watwiyeretse ukatwigaragariza none si uyu mwanya ni iki kindi twakora nahe magambo yandi twavuga ese ni iki kindi twaguha ko ntacyabasha gusimbura umurimo wakoze data usibye imbabazi usibye urukundo rwawe usibye ineza usibye kugira neza kwawe dore abakobwa barateranye abasore barateranye abamama barateranye abapapa barateranye imiryango myinshi iteranijwe no gushima izina ryawe babonye imirimo yawe nyuma yo kubacungura babonye kugira neza kwawe data nyiringabo dufatanije umwanya duciye bugufi twibutse ko nta wundi muhuza uhari baravuze ngo nituze twihererane nawe tugusange ahantu hatari abantu kandi ngo uzumva gusenga kwacu kandi ngo uzumva gutaka kwacu uzumva icyo dusaba icyo umutima ukenera uzacyumva ariko nonaha turi imbere y'ubwiza bwawe tunejejwe no kuzamura ishimwe da imitima yacu izamuye amashimwe uyu mwanya imitima yacu izamuye amashimwe twabonye imirimo yawe amatwi yacu yarabyumvise amaso yacu arabibona ibindi intoki zacu zabikozeho ibindi twarabiriye tutari tuzi ko tubasha kurya imibiri yacu yabikozeho iyo ni imirimo yawe data turi imbere y'ubwiza bwawe data nta kindi kituzanye uyu mwanya nta kindi gitumye abantu bicaye uyu mwanya ni uko imitima yabo ifite amashimwe ni uko imitima yabo inezerewe data ni uko imitima yabo iguwe neza natwe tuteruye tuzamuye ishimwe turavuze ngo akira ishimwe ryacu akira ishimwe ry'ubwoko bwawe akira amashimwe y'abagaragu bawe akira amashimwe y'abana bawe data kuko bibutse kugira neza kwawe wahabaye nta wundi wari kuhaba warigaragaje nta wundi wari kwigaragaza ineza yawe yaciye mu maso yacu ubwo byari bidukomeranye ubwo twari tugeze aho twari tugowe ariko ineza yawe yanyuze mu maso yacu ineza yawe yanyuze mu maso yacu turayibona nta wundi wari kutugirira ubuntu data tuje imbere yawe uyu mwanya turagushima kuri mwiza yesu tuje imbere yawe kandi tuje kukuramya turagushimye data ko wagize neza wambaye ubwiza nawe uwange nawe wambaye icyubahiro yesu wambaye ubwiza nawe uwange nawe wambaye icyubahiro wambaye ubwiza nawe wange nawe data wambaye icyubahiro wambaye ubwiza none se ninde wundi ukwiriye icyubahiro kuba avuze ngo icyubahiro cyawe ntawe ntimuzagisangira
ninde wundi twahereza icyubahiro tari wowe data nyiringabo imitima yacira kunezerewe data wambaye icyubahiro data oh wambaye ubwiza nawe wange nawe data nyiringabo ninde muhwanye si umwanya mwisi no mwijuru ninde wundi wemeraga kwitanga data cyari gikomeye n'ukuduha ubugingo itangaza gikomeye n'uko wemeye amaraso ku musaraba igorigota gitangaza gikomeye n'uko wemeye kubambwa gitangaza gikomeye n'uko wemeye ukadupfira icyo nicyo gitangaza gikomeye ku buzima bwacu nubwo benshi batabibona nubwo benshi babyirengagiza nubwo benshi bafatwa n'ubuzima bakibagirwa nubwo benshi hari ibindi bitangaza bategereza ariko igitangaza gikomeye nuko wemeye kujya ku musaraba ukadupfira data icyampa buri wese akibuka iyo neza yawe akibuka kugira neza kwawe akibuka urukundo wadukunze yabona ko igitangaza gikomeye ari cyo ngicyo ese hari undi wera nkawe ijuru ryose da niwe wuzuye kwera isi yose yatura icyubahiro cye data turagushimiye umwanya kubw'umurimo wakoze hanyuma ukitanga ukadupfira umva gusenga kwanjye nkwingi umva gusenga kwanjye ndi imbere y'amaso yawe tegera ugutwi gutaka kwanjye mana umva gutaka kwanjye cyariza ugutwi gusenga kwanjye cyariza ugutwi gusenga k'uyu mugabo cyariza ugutwi gusenga k'uyu mumama n'agahinda afite ibyo wakoze ku buzima bwe nibyo byari bikuru kandi wamuremeye ubugingo kuko wavuze ngo uzakwizera wese wambaye ubwiza we ninde wundi ukwiriye icyubahiro usinge wowe data ese hari undi uhanye nawe cyariza ugutwi gusenga k'uyu musore data kuko uwiteka nyiringabo uri imana ya isiraheli uhishuriye umugaragu wawe kugira umwanya wo kwegerana nawe ni iki kindi twakwirata data ni iki kindi twavuga kitari uko watugiriye ubuntu data watugiriye ubuntu bwinshi data watugiriye ubuntu bwinshi ubuntu bwinshi watugiriye ubuntu bwawe nibwo butubeshejeho ubuntu bwawe nibwo butumye turi amahoro none se ni iki cyatubuza kwirata mu buntu bwawe ngo nta wundi wari kutugirira impuhwe none tukugereranye nawe ubuntu bwawe tubugereranye n'iki kintu ko njye nari uwo gupfa ibyanjye ntubita none ko nari uwo gucirwaho iteka ese ninde wundi usibye wambabariye data ndagushimye wagize neza wemeye gutanga ubugingo bwawe upfira umwana w'umuntu nitwara ubwoko twara abanyamahanga nitwari kugirirwa imbabazi by'umwanya ndakwinginze ngo utegere ugutwi gusenga kwanyu utyarize ugutwi gusenga kwanyu data nubwo benshi bagera mu gahe ko kwiheba ariko imitima yacu Oh, you're so good.
bwawe Amashuri yose mwize Umutekano w'igihugu cyacu Shimwa Data ababyeyi barabyaye barahei kandi kubwa imbabazi zawe kandi mbere wabahaye agakiza kubwa imbabazi zawe ndata abana barize baratsinda kubwa imbabazi zawe abantu bari babuze ubuzimu baho ubuzima kubwa imbabazi zawe ibi byose nago tubikesha imirimo myiza twakoze ibi byose nago tubikesha ko twavuze neza ibi byose nitubikesha ingeso nziza n'imbabazi zawe n'urukundo rwawe n'ukugira neza kwawe n'ubuntu bwinshi ugira n'ubuntu bwinshi watugiriye n'imbabazi zawe nyinshi watugiriye data imitima y'abantu itekereze ku neza yawe hari buri wese atekereje ku neza yawe nta byakongera kumujyana mu bwihebe buri wese yakumva ubuntu wamugiriye agaca bugufa agatuza akemerera mwuka wera akayobora ubugingo bwe mwuka wera akayobora intambwe ze mwuka wera akayobora imibereho n'imigenzereze ye ariko imitima y'abantu myinshi yabaye akahebwe kubera imibereho kubera ubuzima kubera urushako kubera imiryango Shaka Srimana Domine Javuye kugushaka kw'Imana yonyine byavuye kugushaka kwawe Kristo byavuye kugushaka kwawe data nyiri ingabo byavuye kugushaka kwawe twari kure y'amasezerano ariko imbabazi zawe data urukundo rwawe wuzuye nirwo twahagaraye kuri twe wuzuye ibambe n'urukundo ineza yawe n'igiherezo Mubiganza byawe havamo ibyiza gusa ineza yawe nigira iherezo Niri mwiza data imbabazi zawe ni nyinshi imbabazi zawe ni nyinshi data zihora witeka ryose ugira neza data urukundo rwawe nirwo rwinshi rudusa None se Kristo niki kindi cyari kudukiza niki kindi cyari kudukuraho twari turi benshi bavunikiye mu byaha nta mahoro benshi baguye mu byaha nta mahoro ariko ngaho no watuzahuye udukurayo wakuye abagabo benshi wakuye abamama benshi wakuye abasore benshi wakuye abakobwa benshi ariko hari abandi baguyeyo ariko imbabazi zawe n'urukundo rwawe ineza watugiriye nigiriyerezo nano y'umunsi iri kuri twe none se mu biganza byawe siho harimo ubwiza n'amahoro mu biganza byawe niho dukirira data tuzamuye amaboko imbere yawe mbere ya byose tugushimiye ubugingo buhoraho duhawe data ninde utavuga imirimo yawe ninde utavuga kugira neza kwawe ku munsi twabonye neza yawe ninde utavuga gukomera kwawe ko waduhagije ubuntu bwawe ninde utavuga ineza yawe ko twabonye ineza yawe ica mu maso yacu
twabonye wagukije kubisasiro none se nayae magambo yandi twavuga arenze kuvuga imirimo yawe ibitima yacira kunezerewe ibitima yacira gushimye Tati mitima yacira gushimye kandi meneke imbere y'ubwiza bwa ninde wundi wari kutugirira ubuntu aho twavukaga hari habi aho twavutse hari habi nta cyiza cyavagayo ariko uratwemerera uyu munsi duhagaze mu buntu bwawe turimo turagendagenda mu ineza ya turimo tubeshejweho n'urukundo rwa usibye ineza yawe n'iki kindi cyari kuturengera n'iki kindi n'iki kindi data n'iki kindi ariko imbere yawe mu bikari bya niho twifuza kwibera mu rukundo rwawe niho honyine hari amahoro niho honyine hari amahoro nubwo benshi batabona amahoro ahari ariko ndakwinginze kugira ngo imitima ya benshi ikwemerere uyu mwanya uyobore nzibera mu rukundo rwawe data reka twibere mu rukundo rwawe niho hari amahoro reka twibere mu neza niho hari amahoro data reka tugumane nawe reka imitima ya benshi uyikomereze kuri wowe urakoze data urakoze urakoze usuibambe n'urukundo neza yawe nigiriherezo mu biganza byawe havamo ibyiza gusa ineza yawe nigiriherezo ineza yawe nigiriherezo usuibambe data wuzuibambe urukundo nyamara neza yawe nigiriherezo mu biganza byawe havamo ibyiza gusa ineza yawe nigiriherezo niyo mpamvu uyu mwanya tukwizigiriyeho data hanyuma urangije uravuga ngo nimusenga nimukamere nk'indyarya kuko bakunda gusenga bahagaze mu masinagogi no mu nzira ngo abantu babarebe ngo ndababwire ukuri yuko bamaze kugororerwa ingororano zahabu sinifuza abantu tuko turi gusengana uyu mwanya bamera nk'indyarya ndifuza ko buri wese asenga yumva ahamanya n'umutima we ko ari kuganira n'umubyeyi Imana ni umubyeyi wacu Imana ni papa umva kuri kuganira na papa wisenga kugira ngo bakurebe wisenga kugira ngo bakumve wihamagara Imana kubera yindi mpamvu umva ko gusenga ari kugira ngo usabane na papa emerera papa yobora umutima wawe emerera papa kugira ngo agenzure umutima wawe emerera mwuka wera kugira ngo aze mu bugingo bwawe erega habayo kuyoborwa na mwuka wera nihabaho kwibagirwa imbabazi z'Imana mwuka wera yahora kwibutsa imbabazi z'Imana mwuka wera yahora kwibutsa kugira neza kw'Imana mwuka wera yahora kwibutsa urukundo Imana yagukunze izo mbabazi urwo rukundo byagutera gukunda mwene so urwo rukundo rwagutera gukunda umuvandimwe urwo rukundo ntirwatuma ujya mu bibi ntiwahemukira umuntu ukunda ntiwamuvuga nabi ntiwamusebya ntiwamuserereza aho Yesu yavuze ngo dore mu minsi y'imperuka ubwo benshi bazangana ngo urukundo ruzakonja ngo urwangano ruzagwira ngo bazagambanirana ndakwinginze turi gusengana uyu mwanya wemerere mwuka wera w'ubugingo bwawe wemerere mwuka wera wore intambwe zawe wemerere mwuka wera kuyobore mu byukora byose nibwo azatunganya urukundo muri wowe kandi urukundo rusohoza byose kuko ni itegeko ryiza Yesu yadusigiye haravuga ngo wabasha gukunda Imana ututare udakunda mwene so niki kibasha kukubuza gukunda mwene so nuko wanze kumvira mwuka wera ibyo bigukururira mu ntege nke ntibishobora gutuma
mutima wizera kandi umutima utizera nubasha kunezeza umwami ma ariko tekereza kumbabazi z'Imana wemerere mwuka wera yobora ubugingo bwawe wemerere mwuka wera intambwe zawe wemerere mwuka wera kuyobora mu muryango mwuka wera kuyobora mu kazi mwuka wera kugira inama none se Kristo ajya kujya mu ijuru yavuze gute yaravuze ngo ndagiye ngo ngiye kubategurira aho muzaba ngo aho nzaba niho namwe muzaba ngo kandi ndagiye kwa data ngo ariko simbasize nk'impfubyi ngo nzaboherereza mwuka wera niwe mujyanama niwe uzabigisha niwe uzabayobora niwe uzabamenyesha none abantu nibacyumvira umwuka wera abantu bariyobora kubera imibereho kubera ubuzima umuntu wese arahimba ubwenge bwe ngo tumenye ubwenge umuntu wese akabitwara mu bwenge bwe benshi batwaye imana ku bwonko babyumva nkabitekereza nkuko babyumva abandi babifata uko babyumva ariko ukeneye mwuka wera kugira ngo akuyobore muri urugendo akwigisha uko ugomba kugenda akwigisha uko ugomba gusubiza akwigisha ukuntu wavugana n'undi akwigisha ukuntu wafasha mugenzi wawe akwigisha ukuntu ukwiye kuba mu rukundo Mayo gupa barobye yuhasuka Ibazuka ninziku muzuka nimbabazi Bomitegereze icwa nisoni zibyo nakoze Urambwira uti cyuti yange humura Muno turi gusengana uyu mwanya reka nkwinginge Fata akanya gato utuze Niba uryamye ubikora uryamye Niba uhagaze ubikora uhagaze Niba wicaye ukomeze wicare Imana nikeneye direction urimo komeza wogume muri direction urimo ukomeze umere ukumeze hanyuma ufata akanya gatutekereze ahuraho ngaho uhabeshejwe n'ubwenge bwawe ahuraho ngaho uhabeshejwe n'ubuhanga bwawe ese uhabeshejwe n'umuryango n'imiryango yawe ikomeye Ese uhabeshejwe n'abana bawe biza amashuri menshi Ese uhabeshejwe n'iki ntagari imbabazi z'Imana None se si ubuntu bw'Imana utekereza ko baraye ku muhanda hari ibyaha bakoze utekereza ko bari mu buzima buri kubarya umunsi hari ibyo bakoze none se hari ibyo bazira no uko Imana igukunda ni nako ibakunda ntago Imana yifuza ku muntu aba mu buzima bubi Imana ni umubyeyi ntago Imana ari umugome Imana si umwicanyi kuko iba umwicanyi yatumara Imana ni umubyeyi tekereza ku mubyeyi wawe fata akanya gato utuze gato unyemerere utuze gato dufatanye umwanya wo gusenga wirengagize ibintu byose bishobora kukurangaza hanyuma mera umutima wawe niba bikwiriye umanika ibiganza niba bikwiriye upfukame direction yose uri muyigumemo hanyuma ubwire umutima wawe uti mutima wanjye turize imbere y'Uwiteka mwuka wera nyobore nibutse imirimo y'Imana Mbere ya byose nibutse ko yagiye ku musaraba akamfira. Ese niki namubwira umwami wanjye? Dadi niki namubwira? Papa niki nakubwira? Ndi imbere y'amaso yawe. Kwa kanwa kanjye kavuza amafuti, none se niki kindi navuga? Usibye kwemera umutima wanjye ukazamura ishimwe. Watanze ubugingo bwawe urapfa ku bwanjye nta kiguzi na kimwe nta kintu na kimwe naguha iryo nishimwe rikomeye ni igitangaza ukoze ku buzima bwanjye ku bugingo bwanjye kuko ndamahoro kuko namenye ko wamfiriye uyu munsi ndi umwana mu rugo uyu munsi ndi umwana kwa papa uyu munsi mbasha kugabana kwa papa Hemerera Imana uzamura amaboko ubwire papa ubwire dadi ngo ndi imbere yawe nibutse ineza yawe ko watanze ubugingo bwanjye ubugingo bwawe kawutanga ku bwanjye tuza turize imbere y'Imana turize imbere y'Imana turize imbere y'Imana
turize imbere y'Imana, turize imbere y'Imana, ufata uwo mwanya, hemerare kuri umutima wawe, niba ari ukuri rurire, niba ari ukuri rurire, uvuga uti warakoze. Dore Imana n'umugabo wanjye neza, dufitanye amahoro, ariko hari abandi byanze, nta nubwo ari uko babaye abagome, nta nubwo ari uko bagomeye Imana, wowe ntago ubikesha gukiranuka. Erega naho yaba yaragutaye akagenda, umeze neza, ufite amahoro yo mu mutima, naho waba utayafite wumva agahinda kaguheranye, hemerera umutima uturize imbere y'Uwiteka. Imana iganire n'umutima wawe, iga gusenga uyu mwanya, ubwire dadi ngo ndi imbere yawe, ni wowe wenyine uza agahinda kanjye, amashuka ni yazamarira yanjye, ariko nta wundi wahabaye, ni wowe wahabaye wangiriye neza. Abanekeye imitwe ni benshi, ariko ibyo bajyanye warashimye ko bigenda, uyu munsi mpagaze neza, bwira papa, arakumva, ni umubyeyi akunda umwegera, akunda umwizera, mbere na mbere n'ujya gusenga, wumve ko uri kumwe n'umubyeyi wawe papa, wumve ko papa abasha kukumva, uwo mwanya papa arakumva. Yemerera ugire umwanya mututuze, ubwire papa ngo ndi imbere yawe, kandi wumve umutima wawe wizeye ko icyo umusaba cyose akiguha, nta gitambo ari buguce usibye kumwemerera akayobora intambwe zawe, usibye kwemerera umutima wawe ugaturiza imbere ye. Fatanya nanjye uyu mwanya, kandi uyu mwanya ni uw'umugisha, n'ubuntu tugiriwe kubana na papa, n'ubuntu tugiriwe bwinshi. Erega ntago dusenga saa sita tugiye kurya, ntago dusenga tubyutse mu gitondo, ntago dusenga nimugoroba tugiye kuryama. Yesu yaravuze ngo musenge udasiba, niba uri no kuri moto uzasenge, niba uri no mu modoka uzasenge, naho uzaba uri hose uzasenge. Oh haleluya, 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 turize imbere y'Imana, turize imbere y'Imana, turize imbere y'Imana, uvuga uti Yesu ndi imbere yawe, uti nje imbere yawe data, ati nje kukuramya, turize imbere ya papa, uvuga uti wambaye icyubahiro, wambaye ubwiza, nawe wanjye, nawe wambaye icyubahiro, wambaye ubwiza, nawe wanjye, nawe wambaye icyubahiro, wambaye ubwiza, nawe wanjye, nawe. Emerera data umubwire ngo wambaye icyubahiro, nta wundi muwanye, nta wundi wambaye ubwiza nkawe, ibyo wakoze ku buzima bwanjye birahambaye, ibyo wakoze ku buzima bwanjye birahambaye, aho narimbuze umuryango warahabaye, aho narimbuze uwo twashakanye warahabaye, aho narimbuze ababyeyi warahabaye, aho narimbuze abana ndi inshike warahabaye. Emerera, emerera mwuka wera, akwibutse, akwibutse, akwibutse ibyo ubwira papa, kandi agutegeye gutwi, umva ko ari iruhande rwawe, aturi icyubahiro cy'Imana. Vuga imirimo ye, zamuka kurira, nta kintu bitwaye, niba umutima wemeye kumenekera imbere y'Imana, nta kintu bitwaye. Ibuka imirimo, ibuka amajoro waraye, ibuka ya majoro waraye, ibuka ya majoro waraye, ntawe ari ugufitiye impuhwe, ntawe ari ugufitiye imbabazi, nta n'umwe wifuzaga kukumva, bose bari bagutaye. Emerera, emerera mwuka wera, akwibutse, akwibutse ishimwe ry'Imana rizamuka.
Emerera mwuka wera ayobora intambwe zawe. Emerera mwuka wera. Erega umwuka w'Imana atari ibintu byose birakomera. Emerera tubanze gushima papa. Ntacyaruta ishimwe ufite mu mutima. Ijambo ry'Imana rimbwira neza ngo intebe y'ubwiza bw'Imana iramanuka igatura hagati y'amashimwe y'ubwoko bwayo. Umwanya turi kumwe na papa, umwanya turi kumwe n'umubyeyi wacu, abasha kumva gusenga kwacu, abasha gutegera ijwi, atabasha gutega ijwi ryawe akaryumva, ugutwi kakagutyariza kumva isengesho usenga uyu mwana, kubwishimwe uzamura. Dadi arakumva, papa arakumva, mwemerere. Data, iringaho. Nubwo hari ibyatwaye benshi bikabihebesha, nubwo hari ibyatwaye benshi bikabibagiza, ariko uyu mwanya tugize agahe keza ko kwibuka imirimo wakoze ku miryango yacu. Tugize akanya ko kwibuka imirimo wakoze ku bugingo bwacu, ku buzima bwacu, ku mibereho yacu, ku mashuri yacu, mu kazi dukora, aho tugenda, ku musozi aho dutuye, mu bana bacu, mu rushako rwacu. Tugize umwanya wo kwibuka ibyo wakoze data, tugize umwanya wo kubyibuka. Tugiriye ubuntu, nta wundi wari kutugirira ubuntu. Tugiriye ubuntu bwinshi butagira akagero. Ubuntu nubwo tugiriwe, tubukesha dadi. Umwana w'umuntu yaguhinduka, ariko papa ntazaguhinduka. Umwana w'umuntu yakwibagirwa ibyo wamukoreye, ariko Imana ntago ibasha kwibagirwa imirimo myiza wakoze. Kandi ihagararanye nawe, kandi iri kumwe nawe. Imana yiteguye kuguhanagura amarira yose warize. Hanagura amarira ku maso yacu, urupfu ntiruzongera kubaho. Ndagira nkubwire ko hari isi tuzabamo, hari indi si tuzaturamo mwene data. Nubwo ibyo byose uhura nabyo bikakubabaza, nubwo ibyo byose bikuvuna, wikwiheba. Bura we kwiheba, gira umutima wiringira ko hari Imana, hari umubyeyi uzaduhanagura amarira. Oh, haleluya. Urupfu ntiruzongera kubaho ukundi. Ubabare twagize umure tuzahozwa, ururembo rw'iwacu tuzaruhukirayo. Ndagira nkubwire ko hari urundi rurembo tuzaturamo, hari umurwa tuzaturamo, hari ubwo tutazongera kurira, hari ubwo tutazongera kubabara, hari ubwo ibi byose bizarangira. Nezererwa n'ahantu witegura kujya, umva wuzuye umunezero w'ikindi gihugu uzabamo. Fatanya nanjye uyu mwanya, utekereze kuri Yerusalemu. Fata umwanya wirengagize imibabaro duhura nayo, irengagize agahinda uhura nako, irengagize ibikubabaza. Ibyo ni ibyo mu isi by'akanya gatoya. Fata umwanya wibuka ururembo tuzabamo. Twayibabariyemo na byinshi byatubabaje, ariko tugiye gusutigira. Oh, haleluya. Dufite gakondo tuzongera kuba. Hari gakondo waturemeye tuzaturamo. Amazu wavuze ugiye kutwubakira niyo tuzaturamo. Ahangaha niho tuzaba. Mwirengagize imibabaro duhura nayo. Dufite umugabane kwa data, niho tuzatura. Oh, haleluya Yesu. Ndakunezerewe papa. Nejejwe n'amagambo yawe meza. Nejejwe n'imvugo yawe nziza. Nejejwe n'aho waduteguriye. Icyampa abantu bose bagakumbura ururembo tuzabamo. Tuzabaho neza,
murugo rurembo rurembo za tuzaruhukira tuzaruhukira yo murugo rurembo twemiza hawe haleluya murugo rurembo Ah, icya abantu bose bagakumbura urembo. Imibabaro yashira mu bantu. Ibibazo byashira mu bantu tuzaba mu mahoro. Kuki, kuki? Kuki shitani ibagije abantu urembo tuzaturamo. Oh, Amariya ku maso yacu. Urukundo ruzongera kubaho. Ibabare twagize. Ahantu tuzaruhukira mwene data nubwo uhura n'ibibazo nubwo uhura n'imibabaro nezererwa ururembo uzaturamo nezererwa ururembo tuzabamo aho tutazongera kubabara erega iyi si nta shuti igira iyi shuti nta mukunzi igira iraguhinduka urinezeza uyu munsi ukomeye ejo ugasanga bagushize hanze iyi si niko imeze Shitana aragushukeje akaguhururiza nta cyiza cye ariko nezererwa ururembo tuzatura mu Yerusalemu ururembo umwami wacu yaturemeye aho niho hatuma nezerwa huzura umwuka wera nkumva nuzuye umwuka wera nkumva nguwe neza kuko nibutse ku isi yose n'imibabaro byayo bizashira nkaturana na data ubuziraherezo oh haleluya Amarira yose narize ku maso urupfuni ruzongera oh haleluya oh haleluya ubare twagize muhumure bene data tuzaka ururembo rwa data aho ngaho ni wacu haleluya reka nkwibutse ko imibabaro yose unyura mu buzima bwa buri munsi uburwayi burimo burakubabaza Iyi si twayibabariyemo uri mu kabyinshi twahuye nabyo nifuza kuzabana nawe wa munsi ndashaka kuzabana nawe uri wa munsi tukibuka ibisengesho twasenze tukavuga ngo twibuke wa munsi dufite kakuru dufite umugabane twamenye neza ko dufite umugabane kwa papa turabana mu rugo Oh, tuzaba batware. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, twayibabariye kuri. Twahuriyemo na byinshi. Imiryango yaratugoye. Urubyaro rwaratugoye. Business yaranze. Ha, abantu baratwanze. Ariko dufite gakondo oh aho tuzaba ubuziraherezo iyo nezerewe numva ntagenda uyu munsi nta kintu bimbwiye gutaha kwa papa numva n'umunezero oh haleluya muhumure bene data muhumure bene data ndabahumuriza simbahumuriza ko mugiye kubona umugati Simba humuriza ko mugiye gutura mu nzu nziza. Ibyo nibyo mwisi bizashira. Ariko umva urwo rurembo bene data. Tuzabaho neza. Urwo rurembo tuzaruhukirayo. Urwo rurembo rwubatswe n'izahabu. Umva ururembo rwubatswe n'izahabu. Urwo rurembo rwubatswe n'izahabu. Aho niho tuzaba aho niho tuzaba amahoro niho tuzatura aho niho nifuza ko njyewe nawe uri kunyumva uyu mwanya dufatanya gusenga
uzaruhukirayo uzahanagurwa amarira ku maso mwene data ya mibabaro yose ntago izongera kwibuka ukuntu mibabaro twagize ntago buzongera uhumure uzashira ururembo rw'iwacu uzaruhukirayo mwene data amarira amarira yose ku maso yacu azahanagurwa ntuzongera umubare wose twagize twose tuzabuhuzwa ururembo rw'iwacu tuzaruhukirayo ndagira ngo nkwibutse ko twarimo twibuka ururembo tuzaturamo nutekereza ururembo Siyoni umwami yagiye kudutegurira nyuma yo kwemera kujya ku musaraba akadupfira yaravuze ngo ndagiye ngiye kubategurira uru rurembo nurutekereza murimbyi umwe yaravuze ngo nta joro ribayo nta mwijima ubayo ngo ibyaho byose nibitaraboneka iby'amatwi yacu atigeze yumva nibyo umwami yatubikiye iby'amaso yacu atigeze abona ibyo umwami wacu yatubikiye ibyo tutigeze turya ngo twumve uburyohe bwabyo mu isi nibyo umwami yatubikiye winezezwa n'isi nta bukunzi w'isi nta nshuti y'isi wikwemerera ku isi kuyobora wikwemerera ku isi gutegeka hemerera mwuka wera ayobora intambwe zawe hemerera mwuka wera agwiza urukundo muri wowe azakwibutsa azaguha gukumbura Yerusalemu azaguha gukumbura umurwa mwiza azaguha gutekereza ibiriyo azagusabanya azatuma usabana na papa azatuma usabana n'umubyeyi akwibutsa aho tuzatura akwibutse ko nta kibi kiriyo indwara zakubabaje azazirangiza ntuzongera kurwara urubyaro wabuze nugera mu ijuru umunezero uzakuzura mu ijuru tuzahinduka abasha mu ijuru tuzasuka undi icyampa buri wese akagira umutima wo gutekereza Yerusalemu icyampa buri wese akagira umutima wo gukumbura ururembo icyampa buri wese akibuka uko Kristo yasize avuze ati ndagiye simbasize nk'imfubyi mbasigiye umwuka wera ndagiye nzagaruka kubajyana aho nzaba niho muzaba uru rurembo rwubatswe n'izahabu uru rurembo tuzaturamo nta mubabaro uriyo tukiri mu isi turababazwa tukiri mu isi duhura n'ibitugoye ariko ndagira ngo nkubwire turi mu uru rurembo mwene data ntago tuzongera kurira ntituzongera kubabara ntituzongera gushavura tuzaturayo kuko neza twamenye neza ko data yaduhaye umugabane twasobanukiwe neza umugabane data yaduhaye kubw'imbabazi nyinshi yuzuye kubw'ubuntu bwinshi yuzuye nyemerera twinjire mu mwanya wo gusenga nyemerera dufate umwanya wo gusenga tubwire Imana ibyo twumva bitubabaje dufate umwanya tubwire Imana n'umubyeyi tumubwire ngo papa tumaze gushima tumaze kuvuga imirimo n'ibitangaza tumaze kongera kwibuka ineza yawe nanone tugeze mu uyu mwanya iyi si turimo tubabarizwamo iyi si turimo tubariramo iminsi yacu iyi minsi turimo turagenda dukubitwa muri iyi si tugenda duhutazwa n'umuyaga uwo shitani agenda huha turakwinginze kugira ngo turengere turakwinginze kugira ngo udufashe erega Imana n'umubyeyi yumva gusenga kwacu kandi nusenga buri gihe uzizere ko data yumvise gusenga kwawe numwemerera emera ko yumvise gusenga kwawe emera ko mwuka wera yumvise gusenga kwawe gira kwizera wumve ko byose abiguha wumve ko byose ntacyo yakwima erega umubyeyi uramusaba hanyuma ukamusaba ibyo wifuza akareba igufitiye umumaro akaribyo akora
reka nkubwire nti uyu mwanya gira kanya nanone uvuga uti papa ndi imbere yawe iyi si ndi kuyibabariramo ariko nubwo nyibabariramo hari ahandi nzajya gutura aho nzajya gutura mwuka wera nakomeza abe muri nge hanyigisha uko ngenda hanyigisha uko mvuga none se nidusoma mu Bagalatiya tugasoma ingeso z'umwuka wera imbuto z'umwuka wera tukazisoma tugasoma n'imbuto za kamere none se imbuto z'umwuka wera zigaragara muri wowe none se wemereye umwuka wera za muri wowe buri intambwe zawe none se ugira urukundo urihangana se urizera se ugira ubugwaneza se urakundana nyine genzura umutima wawe uvuge ngo mwuka wawe mwuka wera gwiza imbuto z'urukundo muri nge gwiza imbuto zawe mwuka wera muri ngewe ndangwe n'urukundo amagambo yanjye amagambo akomeza abandi isengere wisenga usaba ibiryo wisenga usaba imyambaro iminsi tugezemo ni iminsi igoye ibyo ngibyo Imana irabizi kubikeneye ibyo ngibyo urabizi kubishaka gira umwanya mutoya gira umwanya ku buzima bwawe gira umwanya ufatanye natwe gusenga nubwo shitani yigaragambya mu buryo bwose ariko yaratsinzwe nta ntambara n'imwe yigeze arwana ngo ayitsinde intambara zose shitani yarwanye yarazitsinzwe nta n'imwe yigeze atsinda kuko aratsindwa ntajya nesha uko yarwana kose yaratsinzwe fatanya natwe uyu mwanya ubwire umubyeyi wawe uti mwuka wera nakomeze kuyobora intambwe zanyu agwize imbuto z'umwuka muri nge zigwire muri ngewe kuko maze kumenya imbuto z'umwuka izo arizo none se numenya imbuto z'umwuka ko zikwiye kuba muri wowe sizo zikwiye kukugaragaraho sizo ukwiye kugenderamo se none se nutazigenderamo ntuzagendera muri kamere none se nugendera muri kamere uzahuza n'Imana gute none se wakwemere mwuka wera akakuyobora ngo rikorere imbuto z'umwuka ni urukundo ni ibyishimo ni amahoro ni ukwihangana ni ukugira neza ni ingeso nziza ni ugukiranuka none se ntiwagiye kure ntiwanze kumvira mwuka wera ibi bikajya kure yawe none se muri wowe hagaragayemo urukundo wakwigenzura wakwisuzuma ntiwasanga waragiye kure ariko mwuka wera niwe ubasha kutunihira iminiho myinshi niwe ubasha kudusabira niwe ubasha kudusengera uko tutazi gusenga niwe udusengera uko tutazi gusaba niwe udusabira erega imibereho nigutware ngo yirengagize ko ugomba kugira urukundo ngo ikwereke ko ugiye guhemukira abantu kugira ngo ubeho irukana uwo mwuka muri wowe emerera mwuka wera arandura umwuka muri wowe gwiza ibyishimo wikwemerera agahinda ko kwinjira mu mutima wawe dore agahinda kazanwa n'imibereho kaganisha abantu mu rupfu bene ako gahinda gatera abantu kwiyahura bene ako gahinda gatera abantu guhakana Imana bene ako gahinda gatera abantu kwiganyira bumva ko bicitse ariko imbuto z'umwuka ni urukundo n'ibyishimo ni amahoro tanga amahoro mu muryango tanga amahoro muri bene so tanga amahoro mu mugendana tanga amahoro mu buyobora ku kazi tanga amahoro mu mukorana gwiza urukundo ugwiza ibyishimo ugwiza amahoro bizaguhesha gutuza muri wowe hanyuma se ntuzi ko kwihangana byakunaniye si wowe se uvuga nabi none se wakwemereye mwuka wera akayobora intambwe zawe
wakwemereye mwuka wera akabora intambwe zawe, mwuka wera ko ari uzakwigisha, ni uzagwiza kwihangana muri wowe. Herega ni wihangana uzagera imperuka, ni wihangana uzagera kukunesha, ni wihangana uzakizwa, ni wihangana uzanesha. Nta muntu ubasha kugera ku nsinzi atagize kwihangana, biragusaba kwihangana. Nubwo bigoye merera mwuka wera, none se ubu ngubu turi muri ibi, abandi ntibarimo bibanezeza, none se kubera iki tubasha kubitera umugongo? Biradusaba ko dutekereza aho tujya, bikadutera kubireka n'ukwihangana. Hanyuma ngo kandi ngo mugire neza. Ineza yawe ingana iki? Urukundo uzagira nubwo uzagutera ineza. Data, icyama abantu bose ukabateramo ineza, bakemerera mwuka wera akayobora ubugingo bwawo, akayobora intambwe zawo. Abantu bose bakuzuza ineza muri bo, bakagira ingeso nziza, bakagira ingeso nziza. Nyuma yo gukizwa n'ubuntu, nyuma yuko Kristo agukiza, nyuma yuko wakiriye Kristo n'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ukwiriye kugira ingeso nziza, imvugo yawe ikaba nziza, mirimo yawe ikaba myiza. Gerageza kugira neza, gerageza kugira ingeso nziza. None se niba hari abarwayi, waberetse ingeso nziza. Niba hari abashonje, waberetse ingeso nziza. Niba hari abakennye, waberetse ingeso nziza. Kandi ngo mukiranuke. No kugwa neza no kwirinda. Ibimeze bityo nta mategeko abihana. Icyamukarwanya kamere. Erega ibyo umwuka wera akunda, kamere ibyanga urunuka. Ngo abakristo babambanywe ngo n'irari ryabyo byarabambwe ngo niba tubeshwaho n'umwuka tujye tuyoborwa n'umwuka. Twe kwifata uko tutari, twe kugenda uko tutari. Niba tubeshwaho n'umwuka, tuyoborwe n'umwuka. Inzira ijya mu ijuru, ugenda urujya mu ijuru. Nubwo twamaze kuraga ubugingo buhoraho, nubwo twamaze kugirirwa ubuntu na Kristo akaduha ubugingo buhoraho, ariko dukeneye kuyoborwa n'umwuka wera. Emerera mwuka wera ayobora intambwe zawe, emerera mwuka wera akuyobore, hanyuma iby'isi byose ubifate nk'ibibambwe. Nabyo nibikubona bibona urundi muntu. Turi mu isi y'ibyaha, mu byaha niho data yatubyariye, niho mama yatubyariye. Basamiye mu byaha, batubyarira mu byaha, ariko twagiriwe ubundi buntu bw'igiciro, kuko mwuka wera niwe utwigisha ibyo tugomba gukora, niwe utwereka uko tugomba kugenda. Murakoze. Mbabazi zawe zihoraho, ugira neza, urukundo nirwo rukuranga. Data arangwa n'urukundo. Nyemerera umwanya dutangire gusengera abandi. Niba umaze kwisabira mwuka wera kugira ngo ayobore intambwe zawe, nyemerera umwanya dusengera abandi. Nibyaho bizasubirizwe mwawe. Niba ukeneye umugabo, Imana izamuguha. Ntabwo abandi yababahaye kubera ko bayikoze mu ntoki. Imana izamuguha kuko ibona umukwiriye. Niba ukeneye umugore, Imana izamuguha, izaguha ugukwiriye. Ushaka kwirwanirira ngo wicire inzira kubera kubona imyaka igusize? No, ntabwo abandi bababonye kubera ko bakoze Imana mu ntoki. Nta n'ibitambo batanze. Nituza kwinjira mu mwanya wo gusengera itorero, ducuye umwuka. Nyemerera umwanya dusengera abarwayi. Fata akanya gato usengera abarwayi. Niba unamufite, mwegere, wuzure kwizera. Vuga uti, ubwo nemeye ko mwuka wera intambwe zanjye,
nanenyeka amagambo nkwiye kwatura kuri uyu murwayi. Kandi mu izina rya Yesu wuzure kwizera, mwuka nawe muri wowe uzuzura kwizera. Data nyiringabo Imana, turi imbere y'amaso y'ubwiza bwawe, nyuzi neza, ngera unyuzi neza nanone mu maso yacu, wongera unyuzi neza mu maso yacu. Abarwayi bararushye, barababazwa n'umubiri, ariko nawe ubasha gukiza umubiri ubabaye. Ni wowe wakijije imitima y'abantu imvune n'umubabaro n'agahinda abantu bafite. Ubasha kubakiza uburwayi, Mwuka wera agakorera mu mubiri muzima. Dusengiye abamama barwaye, dusengiye abapapa barwaye, dusengiye abasore n'inkumi, abana bato, abageze mu zabukuru, turabasengeye. Erega mu mubabaro wabo nta wundi wabafasha, nta wundi wababana nawo, ni wowe wenyine. Mwese ntuzi uko bari kubabara, ntuzi uko uyu mumama ari kuribwa, ntuzi uko uyu mupapa ari kuribwa, si wowe uzi ukuntu bari kuribwa. None se papa, papa tugiriwe umugisha, niba tukugiriwe umugisha dusengeye abarwayi bahumurize. Niba hari abushima ko bataha, batahe baboneye, batahe bagiye bakeye kuruhuka. Niba hari abushimye ko baruhuka, bajye kuruhuka, kuko iyi ni inzira yacu twese, niho tuzaca. Ariko abo wemereye umwanya bahe gutuza, bahe gusinzira neza. Hari kubabazwa n'umubiri, umubiri uraryana, umubiri uraryana muri iyi si, uyu mubiri twambaye uraryana. Bahumurize, wakozeho ikiganza cy'ubugwane, umva ineza yawe ugenda genda muri bo, umva ineza yawe igenda genda mu maraso no mu misokoro. Mu biganza byawe havamo ibyiza, ineza yawe nigira iherezo. Humuriza abarwayi, neza yawe nigira iherezo. Mu biganza byawe havamo ibyiza gusa, ineza yawe nigiriye. Ineza yawe yikoze ku barwayi, data bakire gukira, bakire gukira, bakire gukira. Ubahumurize kuko uri umubyeyi, habwe ikuzo, habwe icyubahiro kuko ugize neza, kubwo imbabazi zawe nyinshi. Urakoze dadi, urakoze dadi, urakoze, urakoze. Icyubahiro kibicya bantu turi gusengana uyu mwanya, munyeme dusenga abantu barushye, abantu barujwe n'imibereho, abantu baraye ku muhanda, abantu babajwe n'imibereho, abantu bashonje, abantu bafite ubukene, abantu bambaye nabi babuze umwambaro, abantu baraye ku muhanda, imfubyi n'abapfakazi bababaye babajwe n'ubuzima. Data nyiringabo, uyu mwanya umuntu uri kumwe nanjye, umuntu ufatanyije nanjye uyu mwanya gusenga, wigira intege nke, nyemerera tugire uyu mwanya dusaba, tuzamure abafite imibereho ibabababaje, tubabwire, tubabwire amagambo abahumuriza. Tubasabire dadi kugira ngo nanone abahumurize mu minsi yabo bafite iri kubababaza. Data gabanyeho, data gabanyeho, akore ku biguma by'ubukene abyomure, abahumurize. Wibuka aho uri uyu munsi, wibuka aho wavuye, naho wabarakuriye mu buzima bwiza n'imibereho, ukabuguwe neza. Hari gutekereza abandi bari mu buzima bubi, data turi imbere y'ubwiza bwawe, twibutse ibiva muri wowe byiza gusa. Kamere yawe n'urukundo, kamere yawe n'imbabazi. Ijambo ryawe rikambwira ngo nawe wababaza umuntu ntiwamubaza iteka, wenda wamugirira ibamba, kandi kurira kwararira umuntu bwaca mu gitondo impundu zikavuga. Uyu mumama arababaye, ababajwe n'imibereho. Hari kuri umubyeyi, ni wowe papa, ni wowe papa we, ni wowe umuzi, umufitiye imbabazi nyinshi zirutse izo umufitiye, kuko nanjye hari ibyo nkeneye. Ariko wowe hari imbabazi umufitiye, muhazi
haza kwifuza kwe, haza kwifuza kwe. Uyu mugabo ararushye, arababaye, arashonje, araremerewe, kurera umuryango biranze, mibereho iramugoye, ariko ni wowe wenyine wamugirira imbabazi. Aba bana baraye ku muhanda, abafite ubuzima bubi bari kuzerera hano hanze, ninde wundi wabagirira imbabazi ko bitabaye impanuka ngo ubareme, ko baremwe mu mugambi wawe? Bagirira impuhwe, barambikeho ikiganza cyawe gihumuriza Data. Barambikeho ikiganza cyawe gihumuriza, kuko muri wowe nta kamere y'ubugome ibamo, kuko muri wowe nta kamere yo guhemuka ibamo. Mu rukundo rwawe Data ariho barambika umusaya, nubwo barambitse umusaya ku makarito, nubwo barambitse umusaya kwibuye, ariko uhabe. Erega twe turyamye heza, ariko hari abaryamye habi. Ntabyo bakoze bazira, nta byaha bakoze bari kuzira, ntagaruko twe twakiranutse. Oya, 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 bagirira imbabazi, bagirira imbabazi, bagirira imbabazi. Icyubahiro kibi cyawe Data, imfubyi n'abapfakazi ubahagararire, kuko uri se w'imfubyi, uhagararira imfubyi, kuko uri umugabo w'abapfakazi ubahagararire, ubavuganire. Ninde wabumva se? Ninde wabatega ugutwi? Ko nta kirengera kindi gihari, ariko ko ari ijambo ryawe yavuze n'akanwa kawe, bavuga ngo ninjye mugabo w'abapfakazi, ninjye se w'imfubyi. Igaragaze mu ijambo wivugiye n'akanwa kawe, kuko aho kugira ngo ijambo wavuze riveho n'inyuguti n'imwe. Isi n'ijuru byatagwa imuhengeri, isi n'ijuru byajya imuhengeri, ariko amagambo wavuze ukayasohoza. Hagarara mu mwanya w'imfubyi n'abapfakazi, kuko ari amagambo wavuze n'akanwa kawe. Data urakoze, urakoze. Icyubahiro kibi cyawe kuko uri umubyeyi, icyubahiro kibi cyawe kuko uri umubyeyi wacu. Mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo tubisabye, twizeye, tubyambaje. Nyemerera uyu mwanya, nyemerera uyu mwanya, nyemerera uyu mwanya we turi gusengana. Usengera umuryango, usengera umuryango, usengera umuryango. Muri iyi minsi hari ibibazo by'imiryango, shitani irateranya abashakanye, shitani irateranya ababyeyi n'abana. Ariko uyu mwanya abantu barashakana bataramarana umwaka ngo batandukanye, ho n'umwuka wa shitani. Fatanya nanjye dusenge, duce uwo mwuka, duce uwo mugozi mubi, tuwirukane. Kubera icyo abantu baba mu itorero, abantu bakaba mu bushake bw'Imana, ariko kuyoborwa nabwo bikabananira. Abantu ntibagiyoborwa n'ubushake bw'Imana, abantu bariyobora bagakora nk'ibyigenge. Ariko fatanya nanjye dusengere umuryango, kirinima nini ku muryango. Oh Data nyiringabima, turasengera umuryango uyu mwanya, turasengera umuryango uyu mwanya, tanga amahoro mu muryango Data nyiringabo. None se kuvuze ngo umugore ahambiwe ku mugabo, ariko se none ko abantu batandukanye, ko guhuza kw'abantu byanze, ko shitani yivanze mu muryango, umugabo guhuza n'umugore ko byanze, banze guhuza, ninde wundi wabahuza? Erega ntibakuriye hamwe, kamere zabo si zimwe, ntibarerewe hamwe, bahuye bose bakuze. Ariko turabizi neza ko urugo rwiza rwubatse neza, rwubakitse neza, ari nk'ijuru ritoya. None se ninde udashaka kunezererwa mu ijuru rito? Ninde udashaka kugira urushako rwiza? Ninde udashaka kugira umugabo wahuza? Ninde se udashaka kugira umugore bahuza? Ninde se udashaka kubyara abana bahuza? Ninde se udashaka guhuza n'ababyeyi be? Nawe, nawe ni shitani. Turacuye umwuka mu izina rya Yesu, turarandura ikarande mu izina rya Yesu, turatura ubuzima ku muryango, turatura guhuza ku muryango, turatura amahoro ku muryango mu izina rya Yesu. Ndakwinginze kugira ngo umuryango we guhuza. Umuryango guhuza.
Mibere bitumye benshi badahuza, ubuzima butumye badahuza, viziyo itumye badahuza, iterambere riratuma badahuza, ariko ntacyo wahanze kizahanguka. Nuko shitani ishaka umunyago mwinshi, ariko waranesheje. Kristo mu ntambara zose warwanye, nta ntambara n'imwe wigeze utsindwa. Niyo mpamvu nzi neza, niyo mpamvu mpamya neza ko nta kintu na kimwe cyakunanira, nta kintu na kimwe cyakunanira, nta kintu na kimwe cyakunanira. Data nyiringaho, dusengeye umuryango, dusengeye umuryango, aho turi kumwe uyu mwanya, mugire umutwaro dusengere umuryango, mugire umutwaro dusengere umuryango. Kandi Data arahuza abana na base, arahuza abana na ba nyina, arahuza abagabo n'abagore, abashakanye arabahuza, arabaha amahoro kuko ari umubyeyi. Gusa namwe mutwemerere, mwemerere Mwuka Wera. Kwihangana biragora mwene Data, kwihangana biragora. Emerera ayo magambo mabi bakubwira, ariko uyihanganiremo. Emera iyo mvugo mbi batahana, uyihanganiremo. Emerera Mwuka Wera, emera kwihangana. Nubwo yagutaye akaguta wenyine, uzura kwihangana, uzura kwihangana. Wisenga umusabira ibyago, wisenga umusabira amakuba. Oya, musabire kwemerera Mwuka Wera akamuyobora. Ndakwinginze, gira isengesho rizima umwatura muri uyu mwanya. Urakoze Tata, urakoze Dadi, urakoze kuri umubyeyi. Icyubahiro kibi cyawe ni izina rya Yesu. Mu biganza byawe havamo ibyiza gusa, ineza yawe ntigira iherezo. Emera uyu mwanya utararambirwa gato, nyemerera uyu mwanya utuze. Niba uri kunyumva, fatanya nanjye uyu mwanya dusengere itorero. Uyu murimo ni Kristo wawutangije mu isi, ni nawe uzawusoza. Aratubwira ngo mugende ku isi yose mubwirize ubutumwa bwiza. Abazemera muzababatize, abazahinduka muzababatize. Kandi ijambo rikambwira ngo niwatuza akanwa kawe ko Kristo ari umwami n'umukiza, uzakizwa. Nta bindi Kristo yatumye abantu, nta bindi yabatumye, uretse ko yavuze ngo nimwizera muzakora ibiruta ibyo nakoze. Bara wumva uyu mwanya, fatanya nanjye muri aka kanya. Aravuga ngo nimwizera muzakora ibiruta ibyo nakoze. Kristo yaje gutanga ubugingo, Kristo yaje gutanga amahoro mu mitima, Kristo yaje kuruhura abarushye. Nibyo byamuzanye, nta yindi nyungu yaje gushaka mu bantu. Ntago mwigeze mubona saruza mu bantu, ntago mwigeze mubona hari ibindi biciro n'ibiguzi yaka abantu. Oya, oya, inyigisho ikwiriye ni iyihe? Ni ukubwiriza abantu ubutumwa bwiza. Fatanya nanjye uyu mwanya dusengere itorero. Itorero shitani yamaze kurivangira, ariko itorero ni rya Kristo, kandi Kristo niwe muneshi. Ntajya neshwa, ntajya atsindwa. Uyu murimo yatangije mu isi niwe uzawurangiza. Ntabwo bikwiriye ko abantu basinda amagambo, ntibikwiriye ko abantu basinda amarari yabo, ntibikwiriye ko abantu basinda inzara ngo nibarangiza babivange n'ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza bw'amahoro, ubutumwa bwiza bw'amahoro. Ukubwiriza kwihana, akubwira ngo wihane iki? Ukubwiriza ngo wihane, akubwiriza ngo wihane iki? Ukubwiriza kwihana, akwigisha Kristo, akwigisha icyo yasize avuze. Wizerera muri he jambo? Kwizera kwawe kungana iki? Ese ntibakugeraho bakagutwara uko bumva? Ese iminsi mibi ntisohoye, ntigeze se? Aho yavuze inyigisho zizaduka, zinezeza amatwi y'abantu, abantu bakeneye kumva ibitangaza bikomeye. Tugitangira gusenga, twasenze ngo igitangaza gikomeye nuko yemeye kujya ku musaraba. Icyo gitangaza ninde wari kugihanura? Icyo gitangaza ninde wari kukigura? Icyo gitangaza ninde wari kukiguhamagarira? Ko twari aho gusa, ko twari aho gusa,
ni nko kubona imfungwa ifunzwe yarakatiwe burundu yajya kumva itangazo rya perezida rirasohotse ngo nisohoke muri gereza. Ese yatanze iki? Ese niki yavuze cyamurokoye? Ese niki yakoze cyamurokoye? Ibyo yakoze mbere ko byari bimwicishije ku ijambo ry'umukuru ariryo rimukijije. None se wowe ubu bugingo ubukesha iki? Twarwanye n'ibyaha biratunanira, twagerageje gukiranuka biranga, n'ugerageje gukiranuka amagambo nta mukundira gukizwa, n'unesheje kimwe ikindi kiramunesha. None se ni iki kindi usibye imbabazi za Kristo? Iyo ugerageje kuvuga neza ubi ndyarya, iyo utabaye ndyarya urabeshya, iyo utabeshye uvuga mwene so, iyo utamuvuze uramujoga mu mutima, iyo utamujoze umucira urubanza. None ni hehe umukiranutsi ari? Kwari hahandi twemerera umwuka w'Imana ngo atuyobore atwigishe? Ni iki kindi cyari kuguhagararira? Ibyo byose ubinesheje, ntuzi ibibazo uhora uguhura nabyo by'amafaranga bikubujije gukizwa? None se ni iki kindi urata? Iyo uhanura igitangaza ukagihanurira umuntu ari igitangaza, wibuka kumubwira ko wamupfiriye ari ureme icyo gitangaza, nta mirimo yakozwe ari imbabazi ze. Tubaho kubw'ubuntu, ubuntu. Tubaho kubw'ubuntu bwa Kristo. Mu itorero rero dukeneye kuba mu itorero nk'abavandimwe. Buri wese agira itorero abarizwamo. Sengera itorero ryawe. Twatangiye gusengera umushumba wawe ewerwe n'umwuka w'Imana. Ejo imibereho itamuhindura yaratangiye neza. Sengera umushumba, musengere mwingingire, musengere mwingingire. Sengera itorero ryawe ubarizwa ubaye uyu munsi. None se benshi Yesu yavuze ngo iki? Mu minsi y'imperu bazagambanirana. None se benshi ntibagambaniye abandi mu itorero, ntibavuye mu itorero bakagenda, ngo benshi bazagwa. Sasome Matayo 24, ngo benshi bazagwa kuko urukundo ruzakonja, urwangano rukagwira. None se benshi ntibakomerekeye mu itorero bagasohoka bakarivamo, yagira ngo agiye ibunaka, yagera agasanga byazambye kuruta iwabo. None se uzahora muri urwo ruzerero, muri urwo ruzerero. Sengera itorero, Kristo agira icyo akora mu itorero. Sengera itorero, sengera itorero. Inyigisho ni izihe ziri gutambuka hano? Inyigisho ni izihe ziri guca mu matwi yawe? Inyigisho ziri kukunezeza ni izihe? Ni izihe nyigisho ziri mu itorero ziri kunezeza amatwi yawe? Ibyo mirimo n'ibitangaza uvuga, ibyo Imana yasezeranyije izakora ni ibihe? Niba warahawe amasezerano n'abantu ntasohore, ejo bazakubwira ngo nuko wakoze ibyaha, ngo niyo mpamvu atasohoye. Hanyuma we yabiguhanuriye nta byaha yakoze. We yabiguhanuriye ari mu mwuka. Kuba bitarasohoye nuko Imana yaguhannye. We kwitamuhana. Sengera itorero, uhamagare, ureke guca imanza mu itorero, ahubwo wemerere mwuka wera kuyobore mu itorero. Mwuka wera kwigishe, mwuka wera gusobanurire. Usengera umushumba, umenye ngo niwe mubyeyi wawe. Abantu benshi bamaze imitima yamaze kuba kahebwe, abantu ntibakigira iyo babarizwa ngo kubera ko itorero nta rukundo rurimo, ngo kubera ko itorero rihanura ibinyoma, ngo kubera ko abashumba ngo bavangiwe. Abantu babaye akahebwe, imitima yarihebye, abantu bagize ibikomere mu nsengero. None se barajya he? Barajya he? Wowe n'ayahe magambo ufite yo kubwira abantu yabakomeza? Baramaze gukomerekera ku batambyi, abo twita abatambyi bakomekeje intama, kandi bakwiye kuzishyira ku bitugu basengere Imana yongere kubayobora inzira nziza. Wibacira imanza, wibaciraho iteka. Oya, basengere, basengere, bagirira umutwaro, ubingingire, kandi Imana izumva gusenga kwawe.
data mu izina rya Yesu. Tugiriye ubuntu turi imbere yawe, dusengeye itorero, umurimo ni wowe utangije mu isi, ni wowe uzawusoza, ni wowe uzawurangiza, uko uzabigenza. Icyubahiro ni icyawe. Abashumba bongera ubwenge mu izina rya Yesu. Ubigishe, ubereke uko bakwiye kugenda, uko bakwiye kwitwara, imbuto bakwiye kwera, amagambo babwira intama, uko bakwiye kubigenza. Ntabwo ari twe tubibigisha, oya, ni umwuka wera ukwiye kubigisha. Turabasengeye wasanga aho bari mu izina rya Yesu Kristo. Wongera urukundo mu itorero. Fatanya nanjye uyu mwanya dusengere igihugu cyacu. Uko usengera igihugu, usengera abaturanyi. Uko usengera abaturanyi, usengera ibihugu byo hakurya y'amazi. Uko ubisengera, wibuke ko hariyo bene wanyu. Naho bataba yose, uwaducunguye si umwe. None se ntiyifuza ubugingo bwacu. Ariko hirya barababaye. Ibishyitsi, intambara, inzara, amasasu, byose amaraso arameneka. Abantu barabaho nabi mu buribwe. Sengera igihugu cyacu, ariko wibuke nabo ngabo bari mu buribwe iyo ngiyo. Data nyiringabo Imana, dufite igihugu cyuzuye amahoro nk'uko ameze, twagukorera tunezerewe. Dufite abayobozi beza nk'abo dufite, twakomeza kugukora tunezerewe, tukagukorera twishimye. Niyo mpamvu dusabye uburinzi bukomeze kuba ku gihugu cyacu. Jambo rya rikavuga ngo dusengera abakuru, dusengera abayobozi b'igihugu, umuyobozi w'igihugu, umukuru w'igihugu, tumusengere. Dukomeze kumusabira ubwenge bwinshi bukomeza kwiyongera no gukomeza gutera intambwe mu buryo bwose. Ha, data nyiringabo, umuryango w'unezere, kuko ufite umuryango unezerewe, wayobora nezerewe. Abayobozi bayoborana nyiringabo, nezeze, ubanezeze, unezeze imiryango yabo, ubaye guhuza muri guverinoma, mu nzego z'ibanze, mu midugudu, data ubaye guhuza mu nzego zose z'umutekano, ubaye guhuza, ubanezeze mu mitima, unezeze imiryango yabo, data nyiringabo, aho bazagira umutekano usesuye nyiringabo. Icyamu kumva gusenga kwacu uyu mwanya. Icyamu kumva gusenga kwacu. Abanyarwanda twuzuze umwuka wo guhuza. Nk'uko wabikoze neza. Ukomeze uwo mwuka wo guhuza. Uwatekereza, uwatekereza kugira urwangano muri we. Uwo mwuka wice turawuca mu izina rya Yesu. Kuko ari wowe nesheje kandi ugatsinda. Kwemerere kugira ngo uwo mwuka niwavuka utsindwe mu izina rya Yesu. Abanyarwanda twuzuze guhuza. Hari abari mu gihugu, hari abari hanze. Utere mu mwuka wo guhuza mu izina rya Yesu. Nitubasha guhuza, u Rwanda ruzaba rugabura, rugaburira ibindi bihugu. Nitwibagiwe abari hanze yacu. Nitwibagiwe ibindi bihugu bifite intambara, bifite inzara, bifite ibyorezo, bifite ibiza. Turabasengeye kugira ngo nabo ubereke imbabazi zawe mu izina rya Yesu Kristo. Data wabanye natwe, data watugiriye neza. Dusengera bari mu nzu y'imbohe, wahumurize, waganirize, ubereke ineza yawe, ubereke ko aho bari ni wowe wenyine bari kumwe, ni wowe wahumuriza, ni wowe wabigisha icyo gukora mu izina rya Yesu. Urakoze papa, urakoze kuri Imana. Abanyeshuri bari ku ishuri, ubarwanira intambara, aho ababyeyi batari, uhabe, uhabe, uhabe ibiza, ibiza bibashaka, bishaka ubugingo bwabo. Wemerere, wemere wumve isengesho ry'ababyeyi, dusengeye abana bari ku ishuri. Mu izina rya Yesu, barwanira intambara, ubongera ubwenge, baha ubwenge, bahe guhuza n'abayobozi, ubuze gutsinda. Mu izina rya Yesu nyiringabo, turatwikiza amaraso yawe urubyaro rwose aho ruri. Turatwikiza amaraso yawe abo twashakanye nabo, abatware bacu, abafasha bacu,
miryango yacu turatwikiza amaraso yawe, business dukora turazitwikiza amaraso ya kazi dukora turagatwikiza amaraso yawe, aho tugenda turatwikiza amaraso yawe, turica umwuka w'impanuka mu izina rya Yesu, turica umwuka wose wo guhora mu izina rya Yesu. Duhagararanye nawe, twamenye neza ko uri umubyeyi wacu, utureberere icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze kuri gitangaza, urakoze kubanye natwe muri uyu mwanya, utwuzuze mwuka wera, icyubahiro kibi cyawe uduhe kubara iminsi yacu mu izina rya Yesu Kristo nyiringabo. Amen. Neza yawe nigiriye Yesu, mu biganza byawe havamo ibyiza gusa. Ineza yawe nigiriye Yesu, huzu ibambe n'urukundo. Neza yawe nigiriye Yesu, mu biganza byawe havamo ibyiza gusa. Ineza yawe nigiriye Yesu. Yes, dushimye Imana nziza, dushimye Imana kwa ari umubyeyi, dushimye Imana y'imbabazi ko itwumva, ikumva gusenga kwacu. Munyemerere mbashimire abantu mwese twabanye muri uyu mwanya, umwanya utari mutoya. Mbashimire mbashimire ububare twagize bwose ariko buzashira. Yes, mbashimire rero ko mwabanye nanjye. Ambasari umugisha utagabanije, babwire ngo Imana y'amahoro inyuze ineza yawe mu maso yanyu. Ndabakunda n'ukuri, nkunda abantu benshi tubana. Uyu ni umurage Imana yadusigiye urukundo, nta mpamvu tubyihingamo, nta mpamvu tubyishakamo. Niba uri umwana w'Imana wakabaye urangwa n'urukundo. Rero ndabakunda, nawe ukunde mwene so, dukundane duhuze, tubashe guhuza, ntidutwarwe n'imibereho ngo iduteranye n'abavandimwe, iduteranye n'urungano, iduteranye n'ababyeyi, iduteranye n'abo twashakanye, iduteranye n'abavandimwe, iduteranye n'abana twabyaye. Oya, oya, ntago bikwiriye. Ahubwo tubeho mu rukundo, tubeshe tubashe guhuza. Niba ufite icyo ufite ugisangire na mwene so, niba nta gihari nta gihari, mubwize ukuri. Nidusenga ntitukamere nk'indyarya, ntitukabe nk'abafarisayo. Gusenga kwacu kujye kugira umumaro, niba dusengana umwete, dufite umutima uciye bugufi, tugire kwizera, twuzure kwizera. Mbere yo gusenga wumve ko Imana ari umubyeyi, kabiri kandi wumve ko ari yo kwizerwa, byose ibasha kubikora. Rero sinabura kubashimira, muri inshuti nziza, twabanye twagiranye ibihe byiza, tugeze mu masaha akuze. Hari abari kudukurikirana bari hakurya y'amazi, cyangwa se bari kuri social media ku mbuga zitandukanye, bafite amasaha atandukanye n'aho tugezeho uyu mwanya. Ariko nabo aho bari tubifurije kugubwa neza, kandi Imana ibanezeze ndetse Imana ibishimire. Kuri mikororo twari kumwe Ndikuzo Emmy, hanyuma ninge wafatanyije nawe gusenga, kandi ndakubwira ngo birakomeje, ntituzarekera gusenga. Ku ijambo ry'Imana ritubwira ngo dusenge ubudasiba, aho uri hose ukomeze gusenga. Icyo uhura nacyo kikugoye, ujye ukibwira ngo iyi si tubabariramo, iyi si tubabarizwamo, hari umunsi tuzataha mu rurembo, kandi urwo rurembo nitugerayo tuzanezerwa. Wikumva ko imibereho yo mu isi ikwiye kugutwara, wikumva ko uburwayi ufite cyangwa se ikigeragezo ufite gikwiye kugutwara ngo wumve ko ubuzima burangiye. No, uri kumwe n'umubyeyi abasha kukumva, kandi uko abasha kukumva niko agambiriye kukugirira neza, kandi uko nkuko akambiriye kukugirira neza niko azahaza umutima wawe. Kandi nubwo bitubabaza ubibwire ngo nubwo mbabaza, ariko nyuma y'ububabare hari ubundi buzima tuzabamo, hari urundi rurembo nzaturamo, hari aho Data yagiye kuntegurira. Aho ngaho niho nifuza kuba. Njyewe kubwira ibi mfite ubuhamya, njyewe kubwira ibi mfite ubuhamya, kandi hari icyo Imana yakoze ku buzima bwanjye, nawe hari icyo yakoze ku buzima bwawe, hari ibindi yiteguye gukora. Imana izatunezeza. Ndanezerewe, mutima wanjye uguwe neza, ndumva nishimye.
mwakoze cyane gusengana nawe nta kintu bitwa bintwaye kunyoreza SMS ni byiza kunyoreza message ukanyeka ko twari kumwe ni byiza biranezeza Imana ibahire Imana ibahaze byaba byinshi ariko igikwiriye nuko twemerera mwuka w'Imana kugira ngo ayobore ubugingo bwacu ayobore intambwe zacu atugeze kure aho twitwumva tutabasha kugera mwuka w'Imana azahatugeza ibyatunaniye mwuka w'Imana azabidusoboresha kandi abizi neza ko bizagerwaho hanyuma abarimbyi bose twabanye ndabashimiye muri buze gukomeza kugenda mubumva mu duce tugiye dutandukanye indirimbo nyinshi twagiye ducuranga ziri buze kugaruka zongere kugenda zigufasha kandi zubaka ubugingo bwawe Imana ibamugisha rero ndabashimiye mwuka byaramwe Imana ibanezererwe Imana inezeze imiryango yanyu business zanyu Imana izagure Imana ibateze intambwe Imana ibateze intambwe kandi Imana ibageze kure icyo nicyo nifuza pe nicyo nkwifuriza uko nange nifuza ko Imana yabinkorera ari by'Imana igukorera muri uyu mwanya mwakoze cyane rero